imana umugoroba w'uyu munsi abaririmbyi barakoze imana irabakoresheje kandi tubwiye ngo tujye tuvuga imana nkuru ishobora byose yandi dafite ikindi na kimwe ihwanye nacyo abankumbuje indirimbo abaririmbyi bakundaga kuririmba nibayiheruka ivuga ngo ngo izindi mana zose ngo ni ikinyoma cyuzuye ngo ntizivuga ntizikora n'ikinyoma cyuzuye gusa haleluya ariko imana yacu ni imana iturwanirira ni imana ibana natwe ni imana igendana natwe imana ibaho umugisha umugoroba w'uyu munsi ni umugoroba mwiza umugoroba umunsi wabayemo imvura nyinshi ariko reka dushime imana ku muntu wese wateye intambwe akaza uyu munsi n'ishimwe rikomeye ukuri kadukomereye Yesu amashyi kuba twabishoboye kuko uyu ni umunsi ubamo inzitwazo z'imvura nyinshi imvura yaguye nabuze uko nza ubusa imvura kwiguye ugakurura ishuka ukiyorosa uti rwose mana nawe urabibona mbese inzitwazo ziba zabaye nyinshi ku ruhande rw'abantu ku ruhande rw'imana ariko ubwami bw'imana iyo buri mu mutima w'umuntu arahatana haleluya arahatana akaza kumva icyo imana iri kuvuga imana yo mu ijuru rero ibaho umugisha uyu munsi ni umunsi mwiza ku buzima bwanjye ni umunsi mwiza imana ize kumfasha Yesu ashimwe umunsi ku tariki 20 z'ukwezi kwa kane 2018 ni umunsi ufite ikivuze ku buzima bwanjye nashimye imana rero umunsi bambwiraga ngo nzigisha bakabimbwira kuri iyi tariki numvise ari ishimwe rikomeye haleluya navuze ngo ni ishimwe ryanjye ndarihitishirizamo haleluya urumva rero ko nagira ubuntu abandi bajya bibuka imyaka y'amavuko bakibuka aniveriseri zabo ariko ngewe sinagiriwe umugisha wo kubaza mama ibyo bintu byari bitaranaza numva bitazanakomera urumva ngo umuntu ngo ku munsi ngo yavutseho numvaga nta nicyo bimaze na mama amenya atarabizi umutware wanjye niwe njya nkunda kubaza nari ko wowe ku byanjye nabizi wowe wavutse ryari ngo batema amasaka urumva nkasanga rero twese turi kimwe ibyo bintu rero iwacu ntibihaba haleluya ariko umunsi umwe nigeze kumubaza umutware wanjye aracyari umuyisilamu njye nakijwe abatabizi hari abantu benshi batazi ubuhamya bwanjye nakijwe mvuye muri isilamu hanyuma imana irampamagara umugabo asigarayo hari ikintu nigiyemo ko agakiza si ivangamutungo oya haleluya dufite inzu turayifatanyije afite senkani kuri senkani fiteho senkani nanjye mfiteho senkani twese twanditse ku cyangombwa ariko agakiza si ivangamutungo Yesu ashimwe uzi ko imana igutoranya umugabo agasigara ako murumva ukuntu iyo mana itoranya ikakubwira ngo wowe ngwino ukabyuka igitondo kimwe ukavuga mana uri imana undi nawe akajya hari Allahu Akbar ibintu bikabura udubi umwe akavuga igiheburayo undi akavuga icyarabu mbese ibintu byari bibi kuri iyi tariki rero ya 20 nibwo Yesu yampaye agakiza haleluya na aniveriseri yanjye n'abana banjye barabizi n'inshuti zanjye barabizi niyo mfeta nigeze kubaza umugabo umunsi umwe ndamubaza ngo ariko umbona ute Yesu ashimwe hari ikibazo wumva nyine nari mfite ukuntu nyine nkizwa rwose nakundaga ibintu bya fureshi byinshi cyane urumva maze gukizwa ariko numva umwuka ntago umwuka afite ukuntu ayobora umuntu mu gukizwa kwe Yesu ashimwe
no satana kaya ngo nukuraho fresh air ngo azakwanga ngo umugabo azabona ngo waracupiye ngo aragize gute munsi umwe ndabumaza naye ko umbwiza ukuri umbona uti ati uri mwiza mwiza cyane ati haleluya ati kuko cyagihe biriya bintu nubwo wabishyiragaho sinabikundaga twari warigize nk'inyama y'inyoni naye narisize mukorogo kabisa ntukura nenda gusa nka beti byaramvunaga byantwaraga amafaranga bya ayiwe arangije arambwira ngo buriya ngo wende mbese arambwira ngo biriya bintu wasigaga ku munwa rero byo nabyangaga kubi avuga kumbi buriya numvaga ariho ndeba neza none ntibyari birimo undi munsi ndamubaza ariko umbona uti nakunda kumubaza ibyo bibazo arambwira ngo mu myaka 25 tumaze tubana 15 niyamaze yubatse sibyo se naho 10 nari mubi numva nabyo mbishimye imana yesa shimwe maze imyaka 15 rero nyijijwe nokuri ndumva rishimye haleluya abambonye nza muri omega nari mfite amezi nta mwaka numwe nari mfite ariko kuba amazi imyaka 15 habayeho imbaraga z'imana habayeho gukomera kw'imana iyo mbivuga gutyo wenda uba wumva ari ibintu byoroshye ariko abandeze barabizi yesu ashimwe nahuye n'imiraba nahuye no kunanirwa mu rugendo nahuye mbese umuririmbyi niwe wavuze ngo ari kuririmba aravuga ngo ngumviye inkuru y'urugendo umva inkuru y'urugendo ngo urugendo imana yatangije igira uhagararaho neza ikarusohoza yesu ashimwe ndumva rishimwe riri mu mutima wanjye kuko nabaye umwana mu gakiza nanze kurerwa sinzi ukuntu nshobora kubivuga nabikuruye kare imvura yose numva ni binini ndavuga reka nongere nsubire mu rugendo rwanjye numva ukuntu rwagenze ariko nsanga ndi bushimire ubuyobozi bw'itorero ndi bushimire senior pastor wandeze yesu ashimwe ndi uruhinja rutanarereka rudafatika utashyira no mu kigoma buriya hari impinja ushobora guterura ugashyira mu kigoma ukavuga uti nabyaye ukarwambika pampa bikemera ukarwambika iranje bikemera ukariwa bibero bikemera yewe rero sinafatikaga mana nyiribihe wabanye nanjye ntushobora kwibaza ukuntu ibyo bintu byashimishije nkongera nkumva umutima wanjye nongeye gukunda imana sinafatikaga navutse ndi uruhinja ruvuga rufite ibijigo rufite amenyo rufite amabwene badaha bibero ngo rwemere rugaca tetine amatakaza ari menshi mbese ako muri kumva urwo ruhinja ni ukuri tujye dushima abakozi b'imana tuza tugwa mu maboko kandi buri muntu wese azi uko ari hari abemerwa kurerwa hari ab'impinja koko bakemera kwicara ariko ngewe ntabwo nafatikaga sinzi n'ingobyi bari kumpekamo uburyo yari imeze ariko ibyo byose uzi ko tubimenya dukuze haleluya uzi ko kuba ndimo kubivuga gutya ni imyaka y'ubukure yesu ashimwe nshaka ko undi buvuga ubu buhamenya ariko ninjizamo n'inyigisho yanjye inyigisho yanjye uyu munsi iravuga ngo imana yampaye ngo ubwami bwawe buzi haleluya ubwami bwawe buzi ubwami bw'imana bushobora kuza mu muntu ni byiza nta nubwo ari umuntu ubishaka ahubwo ni imana idutoranya umuntu akinjira mu gakiza ni byiza ariko kwinjira mu gakiza byanjye byarankomereye cyane kuko nari mvuye muri isilamu ariho navukiye igisekuru cyanjye ari bo
umutwara aribo abana aribo mbese numva mu mutima wanjye kuva kera namye nibaza ngo mbese ubu nzajya mu ijuru nicyo kintu nibazaga nkibaza se ubu ko mvukira muri suni suni na nubwo muri islamu harimo ubwoko bwinshi bw'ama nkuko togera abadive aba naho habamo abasuni abashia abansarula abatabrike abahamadia habamo udutsiko twinshi noneho ko ngiye nari naravukiye mu karaka abasuni noneho nkajya nibaza ko mwarimu watwigishije ku shuri rya Korani kuko ngiye nize Korani ndayirangiza niyo gardene nize ndakomeza Korani ndayirangiza ko umuntu watwigisha kuri madrasa yatubwiye ngo hariho agatsiko kamwe muri utwo dutsiko 70 turi ku isi turi mu bihugu byose ku isi ni 70 ariko muri utwo twose ngo agatsiko kamwe niko kazajya mu ijuru none ngahora nibaza ese naka kiwacu ese ni muri suni ejo nkabanagiye muri shia ese na reka numve nabashiki bavuga nashakaga inzira haleluya inzira yanjye za mu ijuru umunsi umwe rero ku tariki 20 z'ukwa kane Imana irampamagara mu buryo bukomeye nakijijwe ndimo gusoma Korani mbona ubwiza bw'Imana mbona Yesu ko ari ijambo ry'Imana mbaza abakristo ariko abakristo nabo benshi nige nabashe kugeraho n'ukuri ntago bansobanuraga neza kuko wa mbere nagezeho yari yavuze ngo nuko rero ngo ndahantu mu cyumba ngo turi ahantu turi gusenga ngo Imana irururuka ngo irazivugana natwe abarokore bafite ukuntu rero bavuga Imana ukumva yaraje irabaheka irabaterura nuko namubaza ni se aho muba Imana iraza ati cyane isenje nayibona ati rwose se witwane nini twazura ntuye mu biryogo ati wenda mu biryogo niho itara ariko iwacira hari njyanwa rero no kureba iyo mana ivuga nuko nakijijwe nkururwa no kumva nshaka kubaza Imana ngo muri izi nzira ebyiri ko nabonye ko yasa ari ijambo ry'Imana muri izi nzira ebyiri nce muyihe nicyo kintu nashaka kubaza Imana ngezeyo nsanga ari muri biro nkuko nasanga sinya pastor muri biro arambwira ati rero turaganira ati nukuri Imana ikugire neza na mfite amarira menshi menshi cyane nkajya ndira kambwa atari kuzi ko amarira ari ay'umwuka wera umwuka wera se ndamuzi kambwa atari kubwa kwakira agakiza nkumva agakiza ni nk'akantu ari bunshyiremo ngahita mba umukafiri ndamubwira ni oya avare kamve muri iyi biro batangira amako kantu kuko sinari nzi n'agakiza ngo nindi hari abigisha batazi no gusobanura Yesu ese umuntu araje nibwo bwa mbere urimo kumubwira ngo akira agakiza agakiza saramenya ari agaki ndataha ariko nta hamyumvisha agakiza ariko nirinda ko hari umuntu wakansiga mvuga ntatagira umuntu kansiga cyangwa bakanabinteramo nta wamenye ugasanga nabaye umukristo ndataha ariko ku tariki 20 njya gusura umuntu ngeziwe yari umupasiteri yitwaga Mutesi afite itorero Jovanis ariko siwe nangiye gusura ko yarakira umukobwa abiwabo nangiye gusura mama we ava mu nzu avuye mu nzu araza arandeba amaze kundeba ngo yari afite amasengesho asubira mu nzu agiye kuryama ageze mu nzu ngo yumva ijwi rimubwiye ngo noneho zura ndamuzanye arongera arasohoka araza aricara guhamagara ku Imana kurakomera arica none atangira kunganiriza ngo ari ku mama Shadi ngo wazadusuye ku itorero nterekamwe mu bangikanye Imana nari nyihagaze hukuntu ati se agomeza nyina ambwira utuntu twose ambwiye nkamuhakanira umupastor umwe aruvuye cyangugu araza aramubwira ngo pastor narinje kukureba none aita amfata akaboko ati hano haje umupasteri utsizwa amavuta amavuta sinari inyazi gusa naye narinzi ko Yesu akomeye naye namaze kubimenya arambwira ati watuba wamba bari akadusengera mvana mu gikari anyinjiza mu nzu tugeze mu nzu dusanga pastor yahageze bati dushime Imana
ntago nigeze mpumbya naragomezaga nkareba ngo batanyinjizamo ka gakiza cyangwa bakabinsiga cyangwa akagira ibindi bankorera hanyuma barasenga ndeba wa mpasiteri araza aramfata arambwira ngo mvuke Uwiteka avugana nawe ibyo bintu rero narabyangaga nanga umuntu umbwira ngo Uwiteka aravuga ntamureba arambwira ngo aravuze ngo niwe waguhamagaye kandi niwe wagusobanuye kugira ngo umubohorere intama kuko ziraboshye haleluya ngo yakurindiye ahakomeye ngo ubohore ageze ahacecekerwa ngo ariko yari gufiteho umugambi aho nahise mpibuka ntangira kubyemeraho gato arangije arambwira ngo none dore uri murambaza inzira ebyiri ngo akira Yesu kuko niyo nzira n'ukuri n'ubugingo haleluya Yesu ashimwe cyane ndamubaza ngo kwakira uwo mugabo bisaba iki ati bisaba gupfukama ndapfukama batizamura amaboko ndayazamura ati vuga mwami Yesu hari tariki 20 z'ukwa kane hari saa 5 z'amanywa sinshobora kwibagirwa ubwo nakiriye Yesu muri ngewe na ndakira Yesu maze kumwakira naturi ibyaha maze kwatura ibyaha namanutse ndi umuyisilamu nzamuka ndi umukristo nishimwe rikomeye Yesu ashimwe iyo rero tariki ni tariki nziza nawe ujye uyifeta umve ko ari tariki nziza maze kwinjira muri iyo nzira nicyo nshaka kuvuga akira Yesu kuko niyo nzira n'ukuri n'ubugingo nasanze ari inzira ifunganye negamye ku nzira igihe kinini narayinjiyemo nk'uko wakunjira muri arusengero ukegama hariya kurikira kibambasi cy'urusengero wabuze inzira kubera iki nari maze kwinjira noneho ntangira kwibaza ese ko naha ngiye masanze udutsiko twinshi ndamenya akajya mu ijuru ari akahe nsanzemo aba Yehova nsanzemo abadive nsanzemo abakatolike nsanzemo akajya mu ijuru ni akahe uzi kubura umuntu ugufata akaboko wageze no mu nzira ngo akubwire ngo akajya mu ijuru naka uzi ko benshi bajya bapfira ku muryango Yesu ashimwe ushize navuze abantoraguye ni mayibobo zo mu mwuka nyine zambwiraga ngo ntukajye mu itorero kirazira kwinjira mu itorero urahamagawe kandi impano zawe bazazipfukirana rwose ngwino twigendere ujye uvuga ubutumwa tuzajya tuguha umwanya ntangira kuba evangeliste ntanabatijwe ntazi n'umubatizi icyo ari cyo sibura navugaga ibiki hari igihe ubundi wicara usibye imana yonyine batawe hari igihe nyuma nzasubira kuri radiyo umunsi umwe mbwiregiste anshakire nk'amasede yanjye natangiye kuvuga nyine nyikizwa kuri radiyo igihe mbisubiramo nkumva binteye ubwoba nkavuga rya navuze iki Yesu ashimwe ariko ibyo byose Imana irabikunda byose Imana abikunda ikunda ko tubicamo ikunda ko dutoragurwa nabo ikunda ko baducisha mu nzira bashaka ariko umunsi umwe nagiriwe umugisha ntangira gusengera itorero Imana ya Omega irandera ariko ntafatika muri ubwo buhamya rero nabonyemo ibintu bitatu nabonyemo ko hari igihe umwana w'uruhinja akaba hari igihe asoreka akaba n'igihe agira ubukuri Yesu ashimwe icyo gihe cyose nimo kuvuga cy'urwo rugendo ntari buvugaho cyane byari igihe cy'ubuhinja cyari igihe cy'ubuhinja ubudafatika uzi umwana rero nyine wa mwana wirirwa ureba umubwira ariko uva ku meza agafata igikombe ariko uva ku gikombe kuri igikombe akurira televiziyo ariko uva kuri televiziyo mbese no mu buryo bw'umwuka tujya tumera gutyo ariko uwo mwana iyo wonye umurera neza ajya abasha kugikuba umusore ndashima Imana rero ko navuye mu buhinja nkagera mu busore bwanjye nabwo bwari buruhije musore bwanjye bwari buruhije kuko naje nakubwiye ngo naje ndi umwana uvuga ugira gute udashobotse uta ariko nukuri ndashima sini ya pastor abimfashijemo uzi ko hari n'igihe natorokaga
nkongera ngasubira kujya kuvuga ubutumwa. Reka nkubwire ikintu cyantorukeshaga. Uziko muri uko kujya kuvuga ubutumwa, aba babandi bari barangize evangeliste, twamaraga kuvuga ubutumwa bakamatike. Egoko nye yase nyinshi ndavuga nawe kuziko mbonye akazi nubunzaya njya kuvuga nongere mvuge nta kazi kari hano, ariko iyo tike yari kunyica sinari kuba nkivuga. Pasta nawe kandi ambwira ngo icara unywa amata y'umwuka ntago urakura. Avuga se ubuze koko nzicara hano muri Omega naryari. Byari bikomeye, byari bikomeye. Ariko amaso yakayararanganya akamenya ko ntaje. Ati zuko utaje. Mana we ni noneho ubu ndavuga iki? Ndavuga se ko nari nagiye nirumva nyine atari kuziko ibyo bintu atari bibi. Ariko jya uvuga, jya usaba uruhushya, tumenye n'ahantu wagiye n'aho uherereye. Kiragera mandira ishuri rya Bibiliya, ariko igihe cyose pasta yashakaga ikintu cyose ashobora kubona nicaye, kandi ndicaye pe. Haleluya. Cyarabaye, cyarakoretse, cyarakunze, ndicaye. Yesu ashimwe. Uziko yageraga aho mbohesha amategeko. Munsi umwe arambwira ati dore ugiye kwiga ishuri rya Bibiliya tuzajya tukurihira. Ryari ishuri ry'umwaka umwe twiganaga na ba Pastor Edi. Ati tuzajya tukurihira na tike niki. Ati ariko ati tike uzajya uca kwa Aneti ayiguha amateraniro arangiye. Ubwo naribwo nongeye kugenda. Mbega akagozi. Yo tike y'icyumweru cyose nkavuga ni ntajya iyo iba umunsi umwe nari kujya ngenda, ariko icyumweru cyose umva byarandemereye. Ariko ndavuga nzajya nicara kuko nshaka kwiga iki ijambo ry'Imana. Narabishakaga. Mana ushimwe, ushimwe, ushimwe. Haleluya. Byari bikomeye, byari biruhije, mpita nimukira mageragere. Mana we, rwari urugendo nk'urw'i Karuvari, ariko Imana yarabibonaga ko nyikunze pe. Njye nibazaga imbaraga, njye hari igihe nyamwangu imbaraga zankoreshaga, nkava Kimironko nkagera ERP saa tatu, nkafatiya ERP n'amaguru nkagera mageragere saa ine n'igice cyangwa saa tanu, amatara atarahaza, nta maza haba, nca mu ntoki, nca mu mashyamba, nkasanga umugabo ahagaze ku muhanda akambaza ati ariko unavica aho ngo uri muzima cyangwa kuko abandi bagore ubu bose bararyamye ariko wowe abana wabasize mu nzu. Mbese hari imbaraga, hari imbaraga Imana iduha mu gukura kwacu. Yesu ashimwe. Umwaka urarangira meze gutyo mu bunyerere bwinshi, ingo ngwagwana, mbyuka ngenda, ariko mbona umwaka urarangiye ndiga, mbona diplome nk'abandi bose, numva nabyo mbishima Imana. Yesu ashimwe. Nagiye nkurura urugendo rw'agakiza ni rurerure, ntago naruvuga ngo ndurangize, ariko nibaze izo mbaraga zankoresheje n'imbaraga z'ubukuri. Yesu ashimwe. Byose byari uzi gutwita ukava mageragere ukaza kwa rubangura n'amaguru. Nukuri. Noneho nihagararagaho cyane cyane rwose ku buryo pastor yajyaga ambwira ati wowe uzadupfana cyo ofisi rwose. Wajya uvuga ko nati kufite ubu nugwa mu nzira kandi nkumva ndabishaka suko atari andi matorero, ariko numvaga. Yesu ashimwe. Njye nibuka ba mabeti baza kunsura barambwiye ngo none se utuye hano? Ntuye hano. Ntuzi ugera kuri Omega gute? Ni n'amaguru. Mama Beti aravuga ngo ibi ni ibyazuramana, ibi ni ibye, ni ibye kuko ndabona bikomeye. Ariko Imana yabanye nanjye, yabanye nanjye, yabanye nanjye. Gihe icyo kirarangira numva ndakuze noneho nshaka no kujya kwiga ishuri rya Bibiliya. Mana nyir'ibihe, mbega inkuru yo kubwira umugabo ngo noneho ngiye kwiga mbayo, njyanye uruhinja. Ati se biragenda gute? Ndajyana uruhinja. Hanyuma se uruhinja uzajya urwigana gute? Ndajyana n'umukozi.
hanyuma se aba bana bandi nibo turabashyira mu bashuti turabacumbikisha hanyuma se njyewe nzajya njya gute nzajya urya mu biryogo hanyuma se mbese mana nyiribiwe uzi ko hari ibintu by'uturenza biri ikintu cyose nabaga ngifitiye igisubizo kandi nkumva mbujije twahita dutandukana kuko Imana irampamagaye urumva ariko muri ibyo bintu uzi ko Imana yabanye nanjye ariko muyimera icyubahiro uzi ko yabanye nanjye yumva iyo kayo yarashobokaga ko naza nkasanga yashatse nka babiri kuko yemerewe bane ariko Imana iramutwikira intwikirira urugo itwikira urugo rwanjye imyaka itatu umuntu utazi nibyo nagiyemo ibyo ari byo kwishyura nkajya mvuga nti mwuka wera ntubane nawe nkamutumayo siko mwuka wera ajyayo ntubane nawe nanaza agahita ambwira waje kuwa gatanu niho natahaga waje ni ati si ubu ni ukumbuye ubugari atuce ahantu nkorera hanyuma ujye uze nguhe amafaranga ugure ibintu ushaka byose ubirye nkasanga Imana umwuka uracyari mwiza imyaka itatu mbese ashimwe Imana yagendanye nanjye kirya gihe nari gusenya nibi byari ibintu bikomeye bikakaye ako n'umunsi wo kujya gufata diploma aramerekeza n'ukuri arambwira ati nanjye ariko narahabaye ni warahabaye n'ukuri abudu warahabaye pe ati ndaguherekeza nti cyane cyewe we ahageze maze abapasiteri baramuhobera abanyeshuri baramuhobera hari umupasiteri watwigishaga wa Assemblée de Dieu rwa Rutabura aramuhobera aramufata aramubwira ngo Imana iguhe umugisha Imana iguhe kumenya ikintu wakoze kuko iyi ngofero zura yambaye byaturutse kuri wowe yarambwiye tuzi ko bamuhobereye nkumva nabaye nka pasiteri urumva ariko nukuri ndashima Imana uzi ko ibyo byose urwo ni urugendo rukomeye amen dusome ijambo ry'Imana Yesu ashimwe byari ishimwe nubwo ribaye rirerire ariko ririmo n'amasomo haleluya tugiye gusoma muri Timoteyo kabiri ibice bibiri umurongo waho wa gatatu Timoteyo wa kabiri urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo ibice bibiri tuduhere ku murongo waho wa gatanu aravuga ngo kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahabwe ikamba keretse arushanyijwe nk'uko bitegetswe amen haleluya reka dusome no mu ngoma za mbere bice 13 aranditse ngo Dawidi ajya kwenda isanduku y'Uwiteka uza apfa isanduku iguma kwa Obededomu ikansome nuko Dawidi ajya inama n'abatware batwara ibihumbi n'abatwara magana n'abandi batware bose Dawidi abwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose ati ibi niba mubishima kandi niba bivuye ku Uwiteka Imana yacu dutume hose kuri bene wacu basigaye mu gihugu cya Israheli cyose no ku batambyi n'abalewi bari mu midugudu yabo n'ibikingi byabo kugira ngo bateranire aho turi tujye kugarura isanduku y'Imana yacu muri twe kuko tutayitayeho ku ngoma ya Sawuli abahateraniye bose bemera ko bagiye gukora batyo kuko iyo nama abantu bose barayishimye nuko Dawidi ateranya Abisirayeli bose uhereye
ishori kukageza ka Egypta ukageza aharusukirwa ihamati kugira ngo bajye kwenda isanduku y'Imana bayikure ikiriyati ya Yerimu. Dawidi azamukana n'abisiraeli bose bajya ibara ariyo kiriyati ya Yerimu n'abayuda kugira ngo bakure isanduku y'Uwiteka Imana ariyo yicara ku bakerubi ikitwa rya zina, maze baheka isanduku y'Imana ku igare rishya bayikura mu nzu ya Abinadabu uzana ahiyo barayishorera. Nuko Dawidi n'Abisirayeli bose biyerekera imbere y'Imana n'imbaraga zabo zose baririmba bacuranga inanga na neberu n'amashako n'ibyuma bivuga bavuza n'amakondera. Bageze ku mbuga ya Kidoni uza arambura ukuboko kuramira isanduku kuko inka zari zitsikiye, uburakari bw'Uwiteka bugurumanira kuri uza aramwica kuko yaramburiye ukuboko isanduku agwaho ngaho imbere y'Imana. Dawidi ababazwa n'uko Uwiteka asumiye uza aho hantu ahahimba Perusuza na bugingo n'ubu. Uwo munsi Dawidi atinya Imana aravuga ati najyana nte isanduku y'Imana imuhira iwanje. Nuko Dawidi ntiyacumbukura iyo sanduku ngo ayicyure iwe mu rurembo rwa Dawidi, ahubwo ayinyuza hirya ayicyura mu rugo rwa Dodomu w'umugiti. Isanduku y'Uwiteka imara amezi atatu mu bo kwa Abudodomu iri mu rugo rwe. Uwiteka aha umugisha urugo rwa Obededomu n'ibyo yari afite byose. 14 reka duhite turangiriza rimwe iki cyanditswe. Twarebaga Dawidi hano agiye kuzana isanduku noneho ayikura kwa Abudodomu. Iyo duhereye ku gice cya 15 umurongo waho wa 11 haravuga ngo Dawidi ahamagaza Sadoki na Abiyatari abatambyi b'Abalewi aribo Uriyeli na Asaya na Yoweli na Shemaya na Eliyeli na Abinadabu. Arababwira ati mwebwe muri abatware b'amazu ya basekuruza b'Abalewi mwiyeze ubwanyu ndetse na bene wanyu mubone kujya kuzamura isanduku y'Uwiteka Imana ya Isiraheli muyishyire ahantu nayitunganirije kuko ubwa mbere atari mwe mwayihetse, nicyo cyatumye Uwiteka Imana yacu idusumira kuko tutayishatse nk'uko itegeko ritegeka. Amen, aleluya. Kuko tutayishatse nk'uko itegeko ritegeka, bivuge rero ngo iyi sanduku y'amasezerano yari ifite amategeko ayigenga. Yesu ashimwe. Ntago byari ukupfa kuyiterura ngo upfe kuyitwara uko ubonye, byari ifite amategeko ayigenga. Niyo mpamvu muri Timoteyo twavuze ngo kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bukino ntahabwa ikamba keretse arushanyijwe nk'uko bitegetswe. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ngo rero iki cyanditswe ndimo kugisoma tugasoma n'ibi byanditswe byose tubonye ko uru rugendo rufite amategeko arugenga. Haleluya. Turi mu rushanwa ryo kurushanirwa kugera Kanani, turi mu rushanwa ryo kugera aho Kristo ari. Ariko yaratubwire ngo mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, nzagaruka mbajyane iwanjye kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Dufite inyota nyinshi cyane rero yo kugira ngo tuzabe aho Kristo ari. Niyo mpamvu twatangiye tuvuga inkuru y'urugendo. Mu rugendo duhuramo n'ibirushanya, mu rugendo duhura n'ibikomeye, mu rugendo ariko muri uru rugendo haravuga ngo harimo amategeko. Yesu ashimwe. Tujye tubona wenda urugero nk'iyo habayeho imikino y'amagare, sibyo? Imikino y'amagare umuntu afashe, ndibaza afashe moto akarushanwa afite moto, niyo yagera kuri stade amahoro ari uwa mbere nukuri ntago bamuhemba pe. Biba bisaba ngo ukurikize amategeko y'uwo mukino. No mu gakiza rero nabyo nuko. Yesu ashimwe.
biba bigusaba neza ngo urebe uwo mukino wavuzwe gute turawukurikiza gute biragenda gute no mugakiza rero hari mitegeko haleluya rivuga ngo Yesu ni wanzira nukuri ni nubugingo nudaca mukuri birashoboka ko umuntu ashaka kwinjira mu nzira ariko ntace mukuri nudaca mukuri ntabwo uzagera kwa bugingo biraruhanyije kuba wagera kwa bugingo ko Yesu ni nzira nukuri niki nubugingo kandi muri uko kuri niho amategeko niho ruzingiye haleluya niho amategeko ari kuko ukuri ni ijambo ukuri ni Yesu kandi ukuri ni ijambo uyu dacera muri rya jambo ngo iryo jambo rikweze iryo jambo rikwigishe iryo jambo umenye ko muri iryo jambo ariho ari bwo bwami bwaje guturana natwe Yesu ashimwe ntago kugera kwa bugingo kurangiza ya marushano byagorana cyane kuko muri uku kuri kwinjira nta utinjira kwa Yesu rwose ushobora kubona abantu bose muze mwakire Yesu kabone iteraniro ryose riraje mwami Yesu musubiremo turakwakiriye bakamwakira rwose ubwo se abo bantu nibinjiye unabarebye rwose ushobora kugira ngo binjiye mu kuri ariko baba binjiye mu nzira ariko no kwinjira mu kuri ni ibindi Yesu ashimwe umuntu ashobora guhagarara hariya ku rusengero umuntu wenda yugamye n'imvura umuntu yamubona akavuga ati nukuri namubonye ku rusengero ariko ntago yigeze yinjira mu rusengero ngo amenye ibiri kubera mu rusengero amenye ibikorerwa mu rusengero nuko rero abantu bashaka no kuza kuri Yesu bagahagarara inyuma ariko ntibinjire muri we Yesu ashimwe haleluya niyo mpamvu ubwami bw'Imana titre y'amagambo navuze ngo turimo kuri inyigisho iravuga ngo ubwami bwawe buzi amina bise ubwami bw'Imana ni ubuhe ubwami bw'Imana si amagambo haleluya ubwami bw'Imana ni imbaraga Yesu ashimwe imbaraga kandi zimira izindi Yesu ashimwe cyane izo mbaraga nizo zagaragaye muri iki cyanditswe aha hantu bajya kuzana isanduku bayivana ikiterimu aho yari yarahageze mu buryo bugoye kubera yuko abantu b'Imana bari banze kwakira ubwami bw'Imana bari babwitwayeho uko bashaka isanduku ijya kuva mu Bisiraheli ikagera ijya kuva mu Bisiraheli hari habayeho abantu b'Imana bakoze umurimo w'ubutambyi umurimo w'Imana bawukora nabi Imana irabarakarira abana ba Eli nibo bateje ibibazo byose turi ku mirimo y'iki y'abacungu ariko buri muntu wese uko akora imirimo ayikora nibaza abana ba Eli bari barabimenyereye uzatinye umwana ushobora kubimenyera kuko buriya hari igihe umwana avukira mu bintu akagera akanabimenyera ngira umwana wanjye ajya avuga ati ariko mana sinzi ko nzakuri repeta ryo muri uru rugo ntarikira umva bakajya kuri repeta batabishaka ukabasunika bakaza gusenga batabishaka ariko kuko nyine nta kundi babigenza bageraho noneho ntibanakizwe ugasanga umwana ntakijijwe mwana uvuga amagambo ntagabaragakizwa ntabaragahura na Yesu gusanga ntakijijwe ahubwo yavukiye mu gakiza avuka asanganye nari umudiakoni cyangwa ya mama wari umupasiteri cyangwa mama wari umuririmbyi arangije aravuga ngo uko biri kose ntagiye yo babyeyi sinabana nabo araza rwose abana ba Eli rero nabona uko bari bameze bavukiye mu butambyi babona si byo akora bari barererejwe ubutambyi n'iki ariko ngo bakora ibyangwa n'Uwiteka mu ihema ry'ibonaniro Yesu ashimwe imbere y'isanduku y'isezerano bakora ibyangwa n'Uwiteka bica amategeko bagenda bakabwira abatambyi ati mutujaburira inyama nimutanaziduha rwose turazitwara ku mbaraga ngo ibyo bintu bibabaza Imana irururuka iraza isanga Eli ramubwira ngo abahungu bawe ibyo bakora ni ibiki uziko Eli
umva nyine yari since kuno yari yarabarezi sinja mzibaza yemwe bana banje bahungu banje ibyo mukora ni ibiki ntago ari ibyo abantu bambwira yuko rwose musambana nabo kuhemari yibonane ukumva ari ibintu byoroshye abantu bageze aho basambanira mu ihema n'abantu mu ihema ry'ibonaniro n'ukuri ntibabitinye era aravuga ati musigeho bana banje umva hayi muhave ba yabawe imana iramurewe irambwira ariko eri koko wari ukwiye kudahana iki kintu ngo ugifatira n'umwanzuro naraguhamagaye nkakugirira icyizere nkakubwira yuko ubutegetsi butazava mu nzu yawe none kubw'ibyo uzi ko imana yamukuyeho icyubahiro cyayo irangije iramubwira ngo imutumaho abahanuzi hari igihe abantu bakinira mu bintu by'imana imana ikavuza impanda ntibumve kavuza impanda kaza n'ibyanditswe ikamanika ibipankarde kavuga ngo mwitonde mukore imirimo y'abacunguwe muhinda umushyitsi ndi imana ishobora byose ariko ndi imana inahana ariko ugasanga ibyo byose rikada igatuma abahanuzi ituma n'umwana Samweli avuga ari umwana imutuma kuri Eli iramubwira ngo Eli genda ubwire Eli ko ibyo bari gukora bitari gushimisha umutima wanjye ariko birangiye Imana ibona nakundi nyine ngo bajye ku rugamba bageze ku rugamba ngo bararwana ariko ushobora kurwana ukajya ku rugamba ukibaza kukibana n'Imana bwiza bw'Imana bwarakuvuyeho cyera cyane bararwana Imana ntiyari ikiri muri bo kubera kutumvira iki Imana kubera kudakurikiza ya mategeko haleluya yo kwisanduku ry'isezerano bararwana ubwiza bw'Imana bwaramaze kugira gute bwaramaze kubavaho barangije baribaza batari ko urira Imana ntiba muri rasandukura ibaza abantu babayeho nibamenye bumvaga babonaga isanduku bakumva ni Imana iteretse aho byarashobora ko banayiramye bakayikubita n'imbere bakayizamura n'icyubahiro nyamara isanduku y'isezerano cyari igishushanyo Yesu ashimwe cyari igishushanyo cy'ubwiza bw'Imana cyari igishushanyo cy'Imana nyamana iri mu ijuru ariko mu isanduku y'isezerano harimo ibihamya haleluya harimo ibisate by'amabuye bya bindi Imana yahaye Mose harimo inkoni ya Aroni ya indi yarabije harimo ibihamya byinshi dufite Yesu ashimwe reka tugaruke mu mitima yacu kenshi na kenshi Imana dushobora ku umuntu ukamureba mu isura yaba ari hano ku rusengero haleluya mukozi w'Imana Yesu ashimwe ariko yagera hanze ukabona n'uwundi yagera wagera mu bakore abakoresha wagera mu rugo wagera ku baturanye ugasanga uwo muntu n'uwundi kuko azi ko hari Imana iba mu rusengero niko bibajije ko Imana hari muri ya sanduku nyine mu rusengero nyine mfite ishusho yaho nagera hanze nkasukwabo niko bibazaga abana ba kuko ntago bari guterura isanduku y'isezerano ngo bayizane bari bazi kwibarwanirira bazi ko nihagera gusa menya hari buvemo bombe n'amasasu ni bigakubita abo babisha babo ariko Imana yari yamaze ubwiza bw'Imana bwari bwamaze kubavaho abafilisitiya ngo babyumvishe ngo barikanga baravuga bati noneho tubonye ishyano Imana y'Abaheburayo yaje mu ntambara bazanye isanduku y'Imana y'Abaheburayo yandi yacemeho inyanja kabiri ya India yaje yageze noneho ngo barangije aba ngo bajye umugambi baravuga ngo turwane kigabo irasanduku tuyinyage bararwana koko isanduku barayinyaga uzi ko Imana yiyoroheje iremera abatwara isanduku yayo barayijyana kugira ngo no mu banyamahanga yerekane ko ari Imana ishobora byose yerekane ko ari Imana haleluya ifite imbaraga zisumbye imbaraga z'abami bose irabyemera iragenda ihageze ngo bayishyira ngo kwa Dagoni
bayishize mu kimo aho Dagoni yabaga ngo Dagoni ngo ikubita imbere yawe yubamye barongeye barayubura ngo Dagoni irashwanyagurika kubera iki ubwami bw'Imana nibuze mu mitima yacu haleluya isanduku isezerano dufite amahirwe abantu b'Imana dufite amahirwe adasanzwe isanduku isezerano kubiba mu mitima yacu Yesu niyo mpamvu twavuga ngo ashobora byose Yesu afite amazina menshi ushatse wamwita intare w'umuryango wa Yuda ushatse wamwita umwami w'abami ushatse wamwita alfa ushatse wamwita omega ushatse wamwita mbese wamwita amazina wamwita umwami wo kuzu mbese afite amazina menshi uko kurabagirana kwe haleluya kwaraje yemeye ko kuza gutura mu mitima yacu ariwe Kristo nuko ngo rero twe ntacyo twanakwireguza bwami bw'Imana turabugendana bivuga rero ngo ubwo bwami bw'Imana tubugendana niyo mpamvu gihe cyose Kristo adutoranya akavuga ngo ariko mwebweho muri ishyanga ryera muri abantu nironyeye haleluya nkabatoranya kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye abo bantu bameze gutyo rero abo bantu nabizera abo bantu n'abantu barimo Kristo bamaze kumwakira abo nibo bagendana ubwami bw'Imana kandi abo bagendana ubwami bw'Imana ni wowe nanjye niyo mpamvu tuza tugaterana hano ngo hanyuma Yesu ashimwe ya ibi bintu byanshimishije hita maguruka aho narindi mu cyumba ndaririmba haleluya ndaririmba ngo ubwami bw'Imana butuye mu bantu bizera ubwo bwami yo ngo bwahuye haleluya nyiri ubwami araza agaterana nabo akagenda ari hano tujye tureka kuririmba ibya bintu tutumva ari hano arahari arahari Yohana ari kukirwa ipatimo haleluya ngo yari ari kukirwa nta muntu bari kumwe na ngo hanyuma ngo Kristo aramubonekera amina amutuma ku matorero arindwi ngo agiye kubona ngo abona ngo amatabaza arindwi abona uyafashe ngo umwana w'intama w'Imana ngo afite amatabaza arindwi ngo afite n'inyenyeri arindwi Yesu ashimwe ayo matabaza ngo yasobanuraga amatorero izo nyenyeri zasobanuraga marayika wa buri torero Yesu ashimwe ubwo bwami bw'Imana rero buturimo ngo iyo babiri batatu bateranye Uwiteka araza akabana nabo noneho reba turenze babiri Yesu ari hano haleluya niyo mpamvu tujya turirimba hano tukaba ngo ari hano ngo duhezagire aturemesha dukize nitwizere ijambo ryiwe ari ha Yesu ari hano haleluya Yesu ari hano Yesu ari kugenda genda muri twebwe Yesu ari kugenda genda mu bantu yahamagaye Yesu ari kugenda genda mu bantu yateretse mu bwami bwe Yesu ari hano Yesu yaje kutwigisha ngo mbese umuntu ufite ubwo bwami agenda ati yitwarate ese afite amategeko agenderaho ngo yemwe bahetsi bahetsi by'Uwiteka mujye mwiyeza Yesu ashimwe Yesu ari hano nta gukira uwawe rero ngo ugende uko ushaka muri we harimo ubwami kandi ubwo bwami cyabuzanye mutima wawe ni ukunyeganyeza Dagoni ni ukunyeganyeza ibitanyeganyezwa byari byaraje birakambika bikambika mu mutima wawe ukajya ugenda uvuga uti njyewe sinababarira njyewe ikaba njyewe ariko Imana iravuga ngo uyu mutima ngiye kuwigarurira iyo uwemereye iyo uyemereye irawigarurira igatura muri wowe utayemereye ntago ari umunyagitugu Yesu ashimwe haleluya aba bantu rero b'Imana ngo Dawidi ngo yumva zigize ishyaka
bararirimbaga ngo bashaka neberu bashaka inanga bashaka ibicurangisho ngo bagendaga bambaye ngo Dawidi yambaye Ford umva ahimbaza Dawidi ngo arazi guhimbaza baragiye umva ikintu bari bakoze cyari cyiza uzikuheka isanduku iseze ukayivana ikatiya isanduku isezerano abantu bose barayitinyaga ngo yaremereye abafilisiti abageraho bavuga ati Imana ya Israheli izatuvira hano ite koko ko twanyaze tuzi ko tunyaze ibintu binyagika none ikaba ituremereye tukaba turwaye ibibyimba tukaba turwaye mana we abantu ngo baranapfa kubw'isanduku isezerano Yesu ashimwe ariko Dawidi aravuga ngo ntago nzemera ko iherikete yari mu nzayizana arangije ngo ahamagara abantu uyu muntu ntiyari yakoze yarishyizemo imbaraga zose ahamagara abantu aravuga ati rwose muze tujye gucyura isanduku y'isezerano muze ngo bavuza neberu bavuza amashako umva ngo barayiheka ku igare Imana irakaye barabyina we Imana irakaye bavuza amakondera ati ntago mbiri bavuza amashako ati ntago nabyemera ndabica kuko ntimwubahirije ibyo navuze Imana igihe cyose tugendana n'iyi sanduku noneho tutakikoreje amagare isigaye twikoreye mu mitima yacu ntago ishaka ngo tuyiririmbire uko tubonye ntago ishaka ngo tuyikorere uko tubonye nishaka ngo tudiakone uko tubonye nishaka ntago ibishaka irashaka ngo haleluya tubikore dukurikije amategeko yayo amategeko yose ugira ngo araruhije ni itegeko rivuga ngo ushaka kunkorera haleluya na nkurikire noneho hari abandi bahita babisimbuka agahita avuga ngo ngo gukorera Imana ngo Imana iza ngo gukorera Imana ni byiza ushaka kunkorera ariko bagasimbuka ka unkurikire niko natinzeho cyane nimba ushaka kunkorera nkurikira Yesu ashimwe kuko nunkurikira uzamenya amategeko yanjye Yesu ashimwe ushaka kunkorera niyikorera umusaraba we yiyange aya mategeko ko atoroshye kwikorera umusaraba ukiyanga ugasiga abavandimwe ugasiga abantu mwabanaga ugasiga urubyiruko mwabanaga ukiyanga ugakurikira Yesu kubera kuzi ko ukurikiye Yesu aragutura imitwaro yose haleluya niyo mpamvu yavuze ngo barushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura amategeko ya Yesu iyo areba ubona yoroshye yigeze kuyagezaho umusore w'umutunzi arambwira ngo mwigisha mwiza ngo nkore iki kugira ngo nzaronke ubugingo buhoraho arambwira ngo ujye ukurikiza amategeko atayahe ati kwiba ati ntukice ntugasama ati ibyo byose narabikoze naranabikurikije ngo Yesu aramureba aramubwira ati noneho ubwo bimeze gutyo genda ugurisha ibyo ufite byose uzunkurikire iri tegeko uziko rinaniye abantu Yesu ashimwe kuko ibyo dufite kenshi na kenshi usanga byatuziritse utugozi bigatuma tudakurikira Yesu nyamara itegeko rya Yesu riroroshye genda ugurishe ibyo ufite byose unkurikire haleluya kuko muri ukurikiye ubwami bw'Imana ibindi arabyongererwa Yesu ashimwe mushakashaka ubwami bwanjye no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa Yesu ashimwe cyane aba rero nabo bavuzaga neberu bavuza amashako ariko Yesu atabirimo Yesu ariwe atsimbirimo nubwo muririmba ariko nimundirimbe mufite ubwami bwanjye mu mitima yanyu nubwo muhimbaza nubwo mukora umurimo uwo ari wo wose uyu murimo Imana iduhamagarira uwo ari wo wose Imana irashaka ko tuyikorera duhinda imishyitsi duyikorera tuyizera tuyikorera tuyikunze kandi tuyikorera igendana natwe tuyikurikiye aho Yesu ashinguye ikirenge akaba ariho dushinga icyacu
Yesu ashimwe. Amen. Tujye gusenga. Yesu ashimwe. Yesu arashaka ngo ahashinguye ikirenge tumere nk'Abisirayeli. Uzi ko Abisirayeli ngo igicu cyabagendaga imbere ngo cyaragendaga cyageraho kigera kigahagarara. Amen. Barabyina barabyina Imana ntago yari birimo. Ariko Mose Dawidi arapfukama arasenga. Yesu ashimwe. Abazi Imana ngo kuki twakubyiniye ukica uza. Imana iramubwira ngo nuko mutakurikije itegeko ryanjye mugahekesha isanduku y'isezerano amagare. Kandi isanduku ihekwa ku bitugu by'abatambyi. Arabikora bahimbaza Imana, Imana irabishimira. Yesu ashimwe. Tugiye gusenga Imana. Ugenzure umutima wawe, urebe, wibaze ngo ubwami bw'Imana buri mu mutima wanjye. Ese koko Kristo ahashinguye niho ashinga ikirenge? Eko se koko ndi kugendana n'Imana mu murimo y'abacunguwe? Ese ndi kugendera muri amategeko y'Imana? Ayo ntavuze na yandi ugenduye abazi Imana izakubwira amategeko yayo. Yesu ashimwe cyane. Ese koko nta dagoni ziri mu buzima bwanjye zituma ubwami bw'Imana butari gukorera mu mutima wanjye? Tugiye gusenga. Ariko banza utekereze. Tekereza cya kintu cyabaye kigirwamana gituma Kristo atakwishimira. Tekereza cya kintu urekura umunsi umwe undi ukumva ntubishoboye. Tekereza izo dagoni zihagaze ku mutima wawe, ariko Kristo arashaka ngo zose zimupfukamire ahabwe icyubahiro mu mutima w'uwizeye. Mana nyiribihe, Mana nyiribihe, Mana nyiribihe, Mana nyiribihe, turagushimye. Tugushimiye ko waduhamagaye. Tugushimiye ko Mwami imitima yacu wemeye kuza kuyituramo. Mwami, iyo watuye mitima yacu ni wowe uduha imbaraga zo kugukorera. Iyo utuye mitima yacu Mwuka Wera aramanuka akaza agakorera muri twebwe, kuko izina rya Mwuka Wera ni umufasha, akadufasha tukabasha gukora. Mwami, tukabasha kugendana nawe, tukabasha kugukurikira. Maso yacu agahumuka aho uteye intambwe, akaba ariho dutera. Mwami, uyu ugendanye natwe, ubwami bwawe butuza mu mitima yacu bugakuramo ibintu byose bitaguhesha icyubahiro. Turasenze muri uyu mugoroba ngo ubwami bwawe nibuze. Muririmbye araririmbye ngo ubwami bwawe nibuze, ngo icyo ushaka cyose kibe. Mana, iyo ubwami bwawe bwageze mu mitima yacu, ubushake bwawe buboneka mu mitima yacu. Oh, haleluya! Imitima yacu igahembuka, imitima yacu igakira, tukagukorera Mwami. Tukubashye duciye bugufi. Dusenge iteraniro ryose Mwami mu izina rya Yesu. Reka Mwami Imana Wera wa Isiraheli, uyu murimo Mwami waduhamagariye gukora, reka buri umwe wese ajya gukora ahindira umushyitsi imbere yawe. Kuko iyo tunyuranyije n'itegeko watanze, iyo tunyuranyije n'uko wabivuze, Mwami ntabwo ujye utwishimira. Ariko kandi turashaka kugukorera utwishimiye. Suka imbaraga z'Umwuka Wera ku buzima bw'aba bantu. Suka imbaraga z'Umwuka Wera ku mitima y'abizeye. Suka imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo zigendane natwe, tubashe kugukorera mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Urakoze Mwami. Mu izina rya Yesu, kadukomere Imana amashyi tuyishima. Dushima ko yadutoranyije, kandi dushima ko yaduhamagaye. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Amen.